mu gihe buri minsi mike ngo abanyeshuri basoze ibyiciro binyuranye bakora ibizamini bya leta baravuga ko nta gikwiye kongera kubabuza gukora ibizamini kuko babyiteguye igihe kirekire ikigo cy'igihugu gishinzwe ibizamini n'ubugenzuzi mu mashuri NESA mu ngengabihe y'ibizamini cyashyize ahagaragara igaragaza ko guhera ku wa 12 Nyakanga 2021 abanyeshuri basoza amashuri abanza bazatangira gukora ibizamini bya leta mu gihe kwa 20 z'uku kwezi abari kurangiza icyiciro rusange n'amashuri yisumbuye nabo bazabitangira twebwe abasigaye mu kigo turi gukora etide nk'ibisanzwe turi kugira n'amahirwe abarimu bamwe namwe bakaza mu kigo waba ufite ikibazo ukamubaza ariko nawe nyine ukimenya ku giti cyawe kuko tutagomba kwegerana ukagira timetable yawe ukurikiza ukuntu uzajya wiga kugira uzabe witeguye ikizamini cyiza abantu biga imibare n'ubugenge ego birakomera kwiga wenyine ariko kubera kondisiyo zihari ni ukwihangana ni ugufasha ya nyine nk'umuntu ubyumva kurusha abandi akajya imbere kuko n'ubundi tuba twicaye muri classe harimo intera akajya imbere agafasha bagenzi be kugira ngo babashe kwiga nk'uko uvuze ngo imibare irimo kwiyongera natwe tugenda tubibona umunsi ku wundi n'abantu bari muri critical condition barazamuka so twebwe tukibyumva bagitangaza na ririya tangazo ryo kuvuga yuko amashuri aba yahagaritswe twabanje kugira ubwoba mu by'ukuri twebwe nk'abakandida bazakora ibizamini bya leta byaduteye impungenge cyane aho bamwe muri twe bamwe banarize bakiheba ya ariko ubu ngubu uko biri twebwe turimo turabitekereza of course ntabwo twareka kubitekereza tuba twumva habaho wenda nubwo dusigaje less than one week hashobora kubaho iyo possibility ko bakuraho bagikuraho ariko nko ku ruhande rwacu bitewe n'ukuntu mu mashuri turimo mu mashuri tubaye twirinze dukurikije amabwiriza ya covid ntihagaragaremo amakesi muri aba bakandida basigaye njye numva nta mpamvu leta nubwo wenda yashyiraho iyo lockdown ariko mu mashuri twitwaye neza ntihagaragaremo cases mu mashuri nk'iziri hanze muri aba ngaba mu bakandida bo muri S3 natwe ba senior 6 ndumva leta itashyiraho lockdown ngo ikizamini cya leta twebwe tureke kugikora uyu mwaka ku ruhande rw'amasoza amashuri abanza umuyobozi w'ishuri ribanza rya Kamuhoza yavuze ko hari gahunda yo gufasha ababyeyi gukurikirana abana babo ndetse abahamagarira ko bakwiye kwitabira gahunda iteganyijwe kuri iki cyumweru yo kubaha amabwiriza agenga ikizamini aho abanyeshuri bose bazahurira ku bigo by'amashuri byaturanyijwe ahazakorerwa ibizamini maze bagahabwa amabwiriza bo nkuko bivuze abanyeshuri baratashye bagendeye ku itangazo ry'inama y'abaminisitiri ahagarikaga amashuri yose mu Rwanda ariko mbere y'uko bataha twabanje abana kubahuza turababwira tugiye tubasanga mu byumba tubabwira ko bazakomeza gukurikiza amaradiyo ndetse no kubaza ababyeyi kuko ababyeyi nibo duha message kugeza ubu ngubu buri mwarimu afite inshingano zo guhamagara ababyeyi kuko buri mwarimu aba afite mbere y'uko twandika umwana wandika umwana amazina y'ababyeyi na nimero za telefone abarimu nibo bari guhamagara ababyeyi babaha amakuru cyane cyane abo turi kwitaho n'abana bo mu wa gatandatu bazakora ibizamini ku wa mbere mu kanya nuko mugeze hano nyuma barimu bari hano bahamagara umubyeyi ku wundi uwo tutabonye ubu turimo turafata strategi zo kuzazengurutsa megafone guhereje muri iyi midugudu duturanye ituriye ikigo tubabwira ko bagomba gukangurira abana guhera ku cyumweru bazajya kuri centre d'examen bahabwa amabwiriza uko bazajya gukora ibizamini ugeze ubu amakuru dufite nanone ahangaha atubwira ko tutegura i centre d'examen dutegura abana ndetse n'abarimu bazagenzura ibizamini twarangije kubabwira twohereje urutonde aba supervisor ku masantere atandukanye barabizi ibintu byose biri mu buryo kugeza ubu muje kuri yaba ari impanuka idasanzwe ariko kugeza ubu abana bazakora ibizamini kuwa mbere ubwo minisiteri y'uburezi yafataga umwanzuro wo gufunga amashuri yanzuye ko abiga bacumbikiwe mu bigo bitegura gukora ibizamini bagomba kuguma mu bigo ariko abiga bataha bagakomeza imyiteguro mu rugo iwabo abanyeshuri bari kwitegurira ibizamini mu mashuri bavuga ko biteguye gukora ibizamini kandi ko nta gikwiye kubabuza kubikora nubwo batewe impungenge na bagenzi babo bari mu rugo abanyeshuri bari mu rugo bo bagaragaje ko hari imbogamizi bagihura nazo
kuko batari kwigana na bagenzi babo. Kwiga kwanjye ndi guhura n'imbogamizi nyinshi nk'uko mubibona ndi kwigira mu rugo. Ariko kubera COVID-19 nago biri gukunda ko nahura n'abandi ngo nigane nabo cyangwa ngo mure n'umwarimu abe yansobanura ku byo numva. Niyo mbogamizi ndi guhura nayo. Ikibazo mbibonamo ntago ndi gusobanukirwa neza ibyo ndimo ndiga. Ibyo ndi gusobanukirwa ndi kubyumva, ibyo nari gusobanukirwa ntago ndi kubyumva neza ku buryo ki yaba ndi kumwe nabo barimu cyangwa nabo bagenzi banjye bansobanura bakamfasha kubyumva. Impungenge zo nako zabura kuko abantu ko buri gucya ni kumubare urimo uragenda wiyongera. Kandi uko wiyongera muri kubona niko amategeko ari kugenda ahindagurika buri munsi. Uko ahindagurika ni nk'uko dushobora no kumva ngo ikizamini cyahagaze kubera ubwandu bwinshi buri kwiyongera. Kandi ibyo bintu rwose byatubagamira. Uwiga taha impuwe nyinshi zirahari turazifite cyane n'impungenge kandi. Impungenge yuko uwo mwana atashobora kuba abona ubufasha buhagije nk'ubwo akeneye. Cyane cyane nk'uko yaba ari hano ku ishuri ubufasha yababona. Biragoye cyane kuba yakorera revision mu rugo. Nk'uko cyane cyane yayikorera hano bikaba byashobabasha kongera mu myigire ye akaba yabasha kuzakinda cya leta. Baramutse bashyizeho lockdown cyangwa se bakafunga amashuri ntitwoshya ibizamini cya leta. Ibyo tubabaza twebwe cyane cyane nk'abanyeshuri kuko twamaze igihe kirekire n'ubundi tudakora. Twari kuba twararangije twagiye mu yandi mashuri se cyangwa n'abandi bagenzi bacu baragiye mu yandi mashuri. Ariko badushyiriyeho lockdown nabwo atari ikibazo cyatewe na leta, ari ikibazo cy'indwara ya COVID iri hanze. Twabyakira rero kuko ari ingamba za leta kandi leta idukunda ishaka ko tubanza kubaho ubuzima aribwo bwa mbere. Yego twabyakira cyane. Bamwe mu banyeshuri bakize icyorezo cya COVID-19 bavuga ko bari bagize kwiheba ko batazakora ibizamini, ariko Imana ikinga akaboko bagasaba bagenzi babo kwirinda icyatera ikwirakwira ry'iki cyorezo. COVID ndayizi cyane, nanjye narayirwaye igihe gishize. Ubundi byatangiye ari umutwe, nkagira ngo basanga ari ukwiga cyane kubera ko ndi umukandida. Ariko mara nk'iminsi itatu umutwe uri kundya, numva nanjye gucika imbaraga n'ibindi bintu nka gripe, umuriro, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ubwo rero naratashye nzi ko ngiye kwivuza nka malariya cyangwa ikindi kintu. Ariko nageze navuye hano ku ishuri mpita njya kwa muganga, ntabwo naciye mu rugo murirayo n'ababyeyi banjye. Mama wanjye ambonye ahita mpimisha nyine basanga ndarwaye. Ikintu nari ndi gutekereza cyane ndi mu kato ni kuko natashye kuri 14 nibwo narwaye. Si kwa gatandatu tugomba gutangira egzame mu cyumweru gikurikira, egzame za mock, kandi mock nizo zitegura umuntu kugira azakore exit. Ubwo nahise numva bineye impungenge cyane kuba nazazikora. Nyine nangira kwibaza ibintu byinshi, ese hari ko hari n'abantu barwara ukwezi batarakira, ngo se n'indwara icyo gihe cyose nkasiba exit, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ariko mu rugo bangira inama yo kutistressa, barambwira ngo ni ukurikiza ibintu bakubwiye uzakira, kandi narakize koko. COVID ni indwara irahungabanya ko nabyita. COVID urabona ukuntu yaje ikahita ikwirakwira igihe gito mu byo utabyumva. Noneho biratangaje ngiye yanantungaye cyane nanayirwara, ntabwo nari nzi ko yangeraho. Ariko ni indwara irahindura, ishobora no gutera depresi. Ubwa mbere bakimbwira ngo bati dupima katubwira ngo nayirwaye ndayifite, nasenekereza ko ngiye gupfa. Numva yuko ibyo aribyo byose niyo napfa, ino mwaka nshobora kuzicara umwaka wose mvaga kuyirwara utakira. Numva uno mwaka nzongera ndate nzasibire bwa kabiri. Umuyobozi wungirije ushinzwe amasomo muri Lycée de Kigali yavuze ko abanyeshuri basigaye bari gufashwa kwitegura neza, ariko ko n'abari mu ngo zabo batatereranye. Ni ukuvuga ngira ngo korona yatangira, icyo gikorwa twagitangiye muri cya gihe korona yari gitangira, kuko muzi yuko abana bagize gutya barataha bitari biteganyijwe. Kuva icyo gihe rero twahise dutanga igitekerezo cyangwa se dushyiraho igitekerezo cyo kugira ngo buri klasi ishyireho gurupu WhatsApp, kugira ngo buri mwarimu azajye abone ukuntu yoherereza abo bana ibyo kwiga amasomo, ashyiraho n'imikoro
ariko ibyo ni byafashaga abana wenda bari mu ntuza bari bari iwabo hanyuma bari hano icyo dukora ni ukuvuga ngo buri mwarimu yoherejeho uwo mukoro cyangwa se koherezaho na notsi turabiprintinga tukaziha abana noneho abana bakagira ngo bakazisoma ariko kubera bamwe tuba turi hano iyo bagize ikibazo baratubaza tukabasobanurira ibyo tudashoboye dushaka no kwandika ku rubuga kugira ngo ubusobanuro bari buduhe noneho tukabuha abari hano umuyobozi wa groupe scolaire Kimisagara nk'amwe mu bazakorerwa ibizamini yavuze ko imyiteguro bayigeze kure kandi ko abanyeshuri n'abarezi bazagenzura imigendekere y'ibizamini bagomba kuzajya bubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19 ingamba zigomba kubahirizwa icyambere no gukaza imyiteguro aho bari bari abana ku mashuri basanzwe bari bubahirizaga izo ngamba babikoraga bambaraga udupfukamunwa bakarabaga twabapimaga ntabwo icyambere ari bishya kuri twebwe ibyo twakoreye abo twari dufite n'abandi tuzayibakorera kandi na mbere y'uko ikizamini gitangira ikintu cy'ambere abana bazahabwa amabwiriza y'ibyo bagomba kubahiriza birimo kubahiriza ingamba zijyanye no kwirinda COVID bazinjira tubapima umuriro hariya ku marembo dufite ibipimo bihagije hano dufite ibipimo birenga 20 kuko tugira n'abana benshi no mu buzima busanzwe hanyuma bazinjira tubapima umuriro umwana uzamara gupimwa azakaraba uburyo bwo gukaraba burahari dufite amakarabiro hano dufite amakarabiro abiri atandukanye ku buryo abana bose bakaraba twari dusanzwe dukarabya abana 400,000 buri munsi urumva gukarabya abana 800 ntabwo aribyo bizatugora hanyuma nyuma yo gupimwa umuriro azajya mu cyumba cye cy'ikizami umwana azaba afite intebe imwe agomba kwicaraho umwana umwe ku ntebe bizaba bigaragaza ko turi muri ya social distance yicaye ku ntebe ye inyuma ye hajya undi hagati y'umwana nibuze ku buryo haba hagaragaramo intera ya metero ariko uretse nibyo hari n'abandi bakora bushake tuzafatanya twamaze kubivugana n'umurenge kugira ngo no mu gihe abana bari gukora babe bari kubibutsa kuri iki ngiki bigende neza haba mu mayira twahoze tuvugana n'abanyamaga shingwe ku rw'umurenge ko no mu mayira aho abana banyura ndetse na hano ku ishuri tukaba dufite abakora bushake badufasha kwibutsa abana ariko n'abarimu mu byumba baba basurveye ibizami mu cyumba imbere n'abaforota hanze bose bazaba bibutsa kurikiza amabwiriza kugira ngo ikizami cyacu kigende neza hatagira ikintu kigicikiza.